Ndamaze ubundi se niba yakibonye yakigize iki? Yakigeze iki? Yakigize iki se nyine? Cyavuye hasi, wongera urebe, wongera urebe. Kiracyariho cyuzuye, ntabwo ureba. Ntabwo ureba. Weka dokongera, niko uri mu biki? Iyo niyo moto nakubwiye koza. Reba ahantu wahereye, amasaha yose umaze woza moto, uba ngo bashize amasaha angana. Reba ukuntu byise. Ubundi se wigize ibiki muri ibi bisi byose byawe? Nyine umuntu ari koza moto, amazi kujya mu Iyo maso. Ari koza moto, amazi amujya mu maso. Wanjijiwe, iriya niyo moto uri koza? Iriya niyo moto wari urimo woza? Nabonaga bindeba, nanjye nkareba nyine. Wabonaga bikureba, nawe ukareba. Ni ibiki byakurebagamo hariya? Hindukira hano. Ni ibiki byakurebagamo hariya? Ni ibiki? Ngaho ngera wegere se, twateruye urimo wegera. Ongera subiramo turebe, subiramo, ongera, ongera, ongera se usubiremo wanjye. Niko wowe, ni gute umbwira ngo uraza kuza kwicara hano iruhande rw'umukozi? Urabona ukuntu uba wiyambarishijwe imbere y'uru rukadoga ngaha? Ikibazo ni iki? Ikibazo ni iki? Ubwo nta kibazo kirimo. Ibintu nyereka ni gutuza. Hano ndi iwanjye, ngo ngomba kwisanzura. Ugomba kwisanzura vuba. Mwereka se Mubone. arabura gukora ibyo akora, ari kundeba njyanacitswe. Ntabwo agushinzwe. Nimba atagushinzwe, kuki ubuza kumwiyereka aha ngaha? Mwiyereka se? Ahubwo reka nkubwire rero wa mugore we, urumva nawe mba mbona utari shyashya, mba nkureba nkabona ha, sha, wa mugore we. Se Ubwo nimba ikintu yandebye cyatumye akoze uva ubu ngubu hano hari selfie nziza kurenza muri salon. Kuki utagiye ngo wifotoreze Salon? hariya muri salon? Narayihaze, no hanze haba hakenewe. Hanze haba hakenewe? Haba hakenewe. Hanze haba hakenewe iki? Haba hakenewe kuza kureba runo ruzingo mu maso? Se nimba Cyangwa yananiwe ubona gukora ibyo kamaze akwanjye, kubyimba, birandeba. kamaze kundira amafirite shagahaze, nawe ukumva. Azi ubundi ufite ikihe kibazo ubundi muri rusange? Mfite ikihe kibazo? Sobanura. Niko rega, nta n'isoni, uraza ugafata ubuguru Ase winkora ukamanika kuri kano kaginga, nta n'isoni. Ndamaze ubundi se niba yakibonye yakigize iki? Yakigize iki? Yakigize iki se nyine? Cyavuyeho se? Wongera urebe, wongera urebe, kiracyariho. Kiruzi, ntabwo ureba, ntabwo ureba. None se Ngo njyewe yareba. ngisangiye naza yababa we kadogo ka Musangira se umunsanzeho? Witaniye he no kumugusanga? Mbwira ukuntu uzuka, nta n'isoni. Vuba jya umanura ibi. Yewe, ni iwanjye. N'ubu uri mu rugo, uzi neza ko kano gahungu kari hano, urumva? Ntabwo mba nkeneye rwose ngiye kukubona uje kwitubarika aho ngaho iruhande rw'iwe. Wewe nsakuriza mugabo, buri wese hano amenya uko agenda. Nimba ukunda kwambara uko, nanjye nkunda kwambara uko. Jya uzirikana ko hano ari iwanjye rero, wumve n'amabwiriza ngomba kuba Wowe wenyine se? ngo turahasangiye, ariko ni ukuvuga ngo nta mpamvu zo kuneza kajya ibwami. Uzabwire uriya mukadogo ajye ko bimureba. Ajya kureba erega, asanze kataye inkonda zajojobye, nawe akaguru wakamanitse, nta n'isoni. Kuko ibyo ntabwo bindeba, nayo ndi mu byanjye, ibyo akora ni Ubwo ikintu ushaka kumenya ni impamvu yatumye uturuka hariya mu nzu mo imbere, ukaza kwicazwa aha ngaha, uza kwiyambika ubusa imbere Arashyushye. y'uru ruzingo. Harashyushye. Harashyushye, harashyushye se? Nta fan ziri hariya mu nzu y'ucana imiyaga ikaza? Iba myinshi ikantera ubukonje. Iba myinshi ikagutera ubukonje. Aha ngaha niho rero hatari izuba. Ese ntabwo mwemerewe? Aho si iwanjye? Ubundi ufite ikihe kibazo? Ngaho se ni iwanjye, nuko ariko abagabo twagorwa kwagorwa. Noneho Mvunike mpiga umufunga aha ngaha, ibipangu byose mwubaka, nawe utangiye kwita iwawe, uza no kwiyicaza imbere ya kano kaginga kaba karimo kunyogereza mu nzu. Ese ubundi narambiwe urusaku rwawe. Warambiwe urusaku rwawe? Narambiwe, kandi ugiye ruruma imbere y'umukozi. Ubwo noneho ushatse kumbonamo ko niyubaha. Ubu niwe wiyubashye waje kwiyambika ubusa imbere ya ruriya rugo ntazi. Ubundi ubusa barabwambara. Ubusa barabwambara. Barabwambara nyine. Waje kuburata none si ubu ufite se? Si ngubwo simbona wazamuye ibintu byose Ariko nabonye nanjye ngo warankunde ko nteye neza, ese urabyibagiwe? None urashaka ko n'uru ruzingo rugukunda? We kadova hano, vayo hano. Nkunda se ndi mu rwego rumwe nawe? Vayo, vayo. Nkunde cyangwa biri. Icara hasi, manuka vuba, niko. Ariko boss, njyewe urandinda, njyewe nandi kwiyogereza moto, ngiye kubona nyine ibintu birandebye, nanjye sinari kureka kureba. Ntabwo wari kubireka kubireka. Ibi byiso byawe byatukujwe n'iki? Usigaye nk'ibiki ubundi? Narebaga gusa kubera narebye cyane. Kubera warebye cyane, amaso yawe nanjye se wayakuramo, ntuzongere kureba. Kugira ishyari we, gira jalousie. Ngira ishyari? Ahubwo wowe ibintu wadukanye byo kuza kubyuka wicaza aha ngaha mu gitondo cya kare. Iyo Ese aricyo nicaye. nabitwaye? Umva, wowe nta magambo ufite aha ngaha, komeza ugende ukora ibyo wari urimo. Nta kintu nabitwaye, ariko ni ukureba gusa, boss. Nawe vuba nkugura. Ay, ndakura. Hano. Mugabo. Kanikomerere yogereze moto.